Yes, muraho neza nshuti za Ruta TV 1. Nizere ko mumeze neza, buri muntu wese nizere ko aho ari ameze neza, nizere ko mukomeye, nizere ko muri amahoro. Uyu munsi rero jewe reka mvuge ati meze neza ku ruhande rwanjye, sinzi wowe uko byaba byifashe. Tunibutsa abavandimwe bari mu gihugu cyo mu Rwanda, tubahaye pole turi mu minsi yo kwibuka. Muri iyi minsi hari hakurya mu Rwanda bari kwibuka. Ubwo rero reka tubahe gukomeza gukomera, imitima ikomeze yike mu nda, Imana ikomeze itange ihumure hari hakurya. Hanyuma nizere yuko nawe udukurikiranye ko umeze neza, kandi niba utameze neza, ubuzima niko bumera, hari umunsi bigenda neza ejo bikagenda nabi, bene ibyo ngibyo, ariko ndizera yuko uyu munsi bigenda neza. Nguyu umuntu nashakaga arampamagaye. Alo? Reka rero tumwakire umutumirwa wacu Mama Shema uyu munsi. Nizere yuko tugiye gukora ikindi kiganiro. Yavuze yuko ari ikiganiro cya nyuma agiye gukorera hano ku bijyanye n'izo nkuru, ati wenda nzagaruka nungarukanwe n'ibindi, niko Mama Shema atubwiye. Hanyuma rero reka tumwakire mu kiganiro, ngo afite ibindi ashaka kutugezaho uyu munsi. Reka ku murongo wa telefone twumve ko yahageze. Mama Shema, umeze neza? Umeze neza cyane. Imana ishimwe kabisa. Ikiganiro ejo twakoranye cyagize amajwi mabi, abantu benshi baranavuga ati ntabwo turi kumva Mama Shema. Ariko nizere ko uyu munsi tuza kugikora kimeze neza, gifite amajwi meza, turavuga cyane kugira ngo wenda abantu baze kwiyumvira neza nyine ibintu tugiye kuganira. Hanyuma rero uhawe ikaze, utugezeho iyo nkuru wadutegurije uyu munsi, itumye uvuga yuko ushaka gukora ikindi kiganiro, ati kandi ushaka kugikora ari nkaco cya nyuma mbese kuri iyi nkuru. Ngahe gira icyo tugezaho. Nubwo nyine nari nkubwiye nari navuga nyine ko hari umuntu uri iyo mbi usumbira amakuru. Noneho baravugana nyine, ariko nyine ntazi ko nyine turi inshuti n'uwo muntu nyine Gashema, baravugana cyane. Yamubwiye nyine ko yabomboye, ndetse mbeza n'ifoto nayiguhaye urayifite. Nayibonye. Arambwira nyine ngo ngiye ifoto y'umugore wiwe. Wenda abantu benshi nyine ntabwo abantu bose bonyumva, wenda hari abo baja mu ruhande rwa Gashema, hakaba n'abandi baja mu ruhande rwanje. Siko bose nyine wenda bakumva byo ko ndi mukuri. Wese siko yatumva, nyine wese aba afite uko yumva cyane. Habayeho nyine iwabo bakunze kumpamagara ngo kuvuga ngo kuba Gashema afashe uriya mwanzuro, ngo njyewe ibiki n'ibiki. Bakunze nyine kuvuga ibintu byinshi, ngo nta mugabo ngo bagera ngo bafata ngo uriya mwanzuro ngo bagere kuri uriya rwego, ngo atari uko umuntu ari munaniye. Ngo nta mugabo wafata iriya myanzuro agere kuri ruriya rwego rwo kuvuga ngo ashake atari uko wari umunaniye. Abo ni famiye y'iwabo yabivuze. Famiye y'iwabo kandi ko bari ko bambwiraga, nanjye ndavuga ati rero mbwiye afashe uriya mwanzuro ngo agende, nta kibazo, ibe nuzi nyine ko twari tubanye, ngewe ko nababwira ko mwabyemera. Ariko Gashema nawe wari ubizi, nubwo yagiye hariya arabesha mu ngewe ngo nabiba nk'umusuzugura, ngo ngira gute, byose yarabishe. Nyine kuba atarakeneye nari mbizi nyine ko atarakeneye, ariko nanjye sinkomeza kwihangira ku muryango wabo, nawe simbihangira kuko nabo ntibankeneye, amafuti yose ndi bari kuyashiraho. Rero kuri ubwo nanjye ndashaka uwanjye mugabo ategetse tuzabane nawe neza. Bano abantu babona ko ibibazo byabaye nyine, wenda ntibananyegere ngo bambe hafi nyine
y'ukuntu twabikora ariko bakaba bari kumbwira ngo ndi n'amafuti y'umuntu y'amakosa yose ngo aturukaho n'ikimufashe n'ubutaka ngo yafata bwa mwanzuro ngo baramuzi ngo atari icyabaye nyine ngo gikomeye. rero mu gihe nyine yabonye ngo ashake inzira ndetse ngo nanjye nashaka undi mugabo ni ukuri byose bikava mu nzira nanone kubera nyine ntankeneye kandi sinkomeza kwicara ngo mwicare ngo ndi umugore ngo wafashe urumva nawe urabona nawe yashatse wenda ntibikiri ibintu byo kuvuga ngo ni amakuru bambwiye nawe ukera nawe ndangukera amaze kubyemera ko yashatse nyine. nanjye nabibonye kabisa ifoto hari n'umuntu ndi kubona uri gupostinga uwo mukobwa avuga ngo urugo ruhire. kandi noneho fashe tubonye ko yahise ava ku murongo yavuye ku murongo bari bumuhamagare yavuye ku murongo n'uwo muntu nyine wambaye ifoto yabo nyine yambwiye ngo wambaye ifoto y'uwo mukobwa yambwiye ngo nawe mutaheruka kumubona ngo bakumufone none gasi ndi kumenya nyine ariko wenda nibyo nyine ntabwo uri kuvuga ngo wenda tutari kubishidikanya ko yashatse afite umugore we nibo bari kumwe. oya urayibona kabisa iyi foto bayifotoje urabona uburyo bameze bari kumwe urabibona uburyo umukobwa amufashe urabona nyine ifoto yonyine igaragaza ko bari mu rukundo cyane. gusa nyine ibintu nanjye ahangaha nibwo nkicemera ndavuga ati bijya kumbe mama Shema yavugaga ati umugabo wiwe yashatse kumbe n'ukuri ahangaha nibwo nkibyemera kabisa. none se mama Shema wowe byakiriye gute? nabyakiriye nta n'icyo bikingiye nabyakiriye ku Rwanda buri munsi agenda nyine kuko nari mbizi ko aribyo bimujanye ubu zabaye ibisanzwe nyine kuri njyewe nyine mbese muri make ntacyo muri make wowe wabihebye kuko umuntu atagukeneye nyine ugomba kumuvira mu buzima kuko nyine abona umubangamiye rero mu gihe yabonaga ko umubangamiye ngomba gusohoka mu buzima bwe kandi umunsi wari muzongera kumusubiramo. mama Shema oya ntabwo ari bose ntabwo ari bose baragukunda mukabyarana abana umwana babiri abana bangahe akagunda kandi neza nawe uzi ko abana mufitanye ari abawe n'ikibazo cyose cyubatse mu muryango umuntu aba agomba gucihangana kugira ngo ukomeze urerera abana bawe kandi kwa muganga ufashe imyanzuro imwe idasobanutse usize utaye umugore wawe ntacyo mupfa usize utaye abana ntacyo mupfa uretse ko urumva abashema namara kuba bakuru bazamuvugisha n'ubu nyine ari ubwabo bamuvugisha gusa baramuvugisha ngo yagiye he bari mu kuvuga ko badashaka kuvugisha isi banda bamaze kuba bakuru batazi bashaka kumuvugisha ate se yagiye hehe yadutariye iki bamaze kuba bakuru nyine nuko amazi papa yagiye ukabaza yino bashaka kumuvugisha ko bakaba bambwira ngo ntabwo bamukeneye yesu we ibintu rero byabaye nyine bari muri mubi yose nyine arabona ko ubuzima ari mu butandukanye n'ubwo yari arimo ubu yageze ku byiza yifuza mu gihe kirekire wenda none ubwo rero wasezerewe ibi ni bikwereka ko wasezerewe kabisa nasezerewe kandi ibyo kuvuga ngo bene babiri bambwira nawe bagira gute nuko nyine bigiye kugenda uko nikenera umugabo nyine nzashaka undi nanjye ntabwo nzabona kiriya nawe yamubonye. tugiye kugaruka kuri famiye uri kuvuga uri kubisubiramo kenshi ntabwo nari nashatse wenda kubigarukaho kuko nazo ngira ngo sinabyumvise neza ko ndumva ubisubiyemo kandi famiye ya yuriya mugabo bari kukubwira iki? netiwaka
amarezo abaye mabi, amarezo abaye mabi kabisa, sinzi uburyo tubigenza hano. Twongeye guhamagara mama Shema ariko ndi kubona atari ku murongo, sinzi impamvu, wenda avuye ku murongo. Muri kumva ko ndi kumuhamagara byanze. Ubwo rero reka tubyite ko abuze ku murongo, ahise ava ku murongo, ariko twaganiriye nawe, twavuganye ibintu byinshi, twagiye tugarukaho, avuga yuko atagishaka umugabo we, ahubwo nawe arashaka kuba yabona uwundi mugabo, agashakwa ku wundi mugabo. Ubwo rero sinzi abasore badukurikiranye uko mubyumva, muraza kumbwira. Niba ushaka pasi ndayigutera kabisa, ndagutera icyana. Urabona ukuntu kabisa mama Shema ntabwo ari umuntu mubi ku isura, kandi ukurikiranyije n'ibintu ari kuvuga, ntabwo mbese n'ibyo bapfuye wumva bitafitemo ibintuza nyinshi, atari mu makosa menshi we nkabo. Hanyuma hari akantu nje twaganiriye buriya kare, tubanza tukaganira, tukaza gukora ikiganiro nyuma. Ndabona ku murongo yabuze, ni ukuvuga tukimara kuganira nawe, ikintu yambwiye cya mbere, yambwiye ati njyewe ndashaka gushakwa, ati kandi ndashaka umuntu muzima, ati kubera ko papa Shema yanyanze, ati rero na famiye yiwe ikanyanga. Aho ni nk'aho twari tugeze hafi famiye mpaha basobanurire uburyo byagenze. Famiye yiwe yaragiye ibwira umukobwa, iramubwira ati rero wewe ikintu kiriho, ati ni wowe ugora umuhungu wacu. Bamutuyeho ibibazo byinshi, baramubwira ati wewe byagenze gutya na gutya, ati kuvuga papa Shema agende gushaka undi mugore, ati byavuye kuri wewe kuba wari wamunaniye. Mu kuri guhari, twebwe twakoze ibiganiro hano kuri channel yacu, urebye mama Shema tugakoresha na papa Shema, twagiye dusanga papa Shema ibyinshi yagendaga avuga bitari bijyanye, mbese ibyo yavuze mbere avuga wenyine ntabwo byari bihuye n'ibyo yavuze nyuma yamaze kubonana n'umugore wiwe. Cagiye twabahuje mu kiganiro, mwagiye mwumva ibintu byinshi. Njye niyo mpamvu ndi ku ruhande rwa mama wa Shema, kubera ko nje bikurikiranye nkanje babishizeho, mbese babibwira, nje ndumva uriya mugore ararengana cyane. Niyo mpamvu navuga ati papa Shema ari mu makosa menshi, kuba ari kugenda. Urabona yashatse, nidushake tuvuge ati wenda n'umugore yaramunaniye, tubivuge gutyo wenda, ariko se umugore yo kunanira ukageza naho uta abana bawe babiri ukabasiga? Icyo ni ikibazo naco kitumvikana. Niyo yo kunanira, ntabwo ugomba gusiga abana, ugomba kubabamo. Urumva none anageretseho akantu kavuga ati kugeza n'ubu ngubu abana ntibagishaka kumenya se, ntibagishaka kumuvugisha. Urumva, reka twongere duhamagare mama Shema turebe niba ari ku murongo. Ndi kubona fone yiwe ni nkaho itakiri ku murongo, niba yamuzimanye twavuganaga ambwira mbere yuko fone igiye kuzima. Yamuzimanye wenda.
ubwo rero nta bindi, mbese ngo umwanzuro yaraje kuvugira hano, mwagiye mwumva bimwe na bimwe yari atangiye kuvuga ngo umwanzuro wiwe yafashe ngo ni uwo gushakwa, ngo kubera yuko ari umugabo, ari famiye yiwe, ngo nta n'umwe umukunzi. So iwe yavuze ati rero natekereje kuvuga ngo ngume mu rugo, ariko ndabona kandi kugumaho famiye itakwakira nk'umuntu wabo. Ati famiye yagira iramusezerera nijoro iramubwira ati twebwe ntitubara umugore wa papa Shema wundi usibye uriya yaraye abomboye. Ati uriya yaraye abomboye niwe tubara nkawe. Muranyihanganira, izo ni za message ziri kuva kuri phone nyine nashakaga kumuvugishaho. Rero ni ukuvuga ngo bikimara kugenda gutyo, akimara kumva ko famiye nayo yamuvuyemo iri kuzana andi macakubiri hagati yabo nawe ntiboza ngo bakubwire ati ntitukubara nk'uwacu, tubara ahubwo uriya wundi, ngo numara wenda uba ukicicaye aho ngaho, aho hantu urumva biba bitoroshe. Niyo mpamvu kandi uriya mugore nawe kwihangana bishobora kuba byamugoye cyane, kubera nk'uko ari umugabo na famiye ntazo afite. Rero sinzi impamvu famiye nawe yabyitwayemo gutyo nabi, ntiyagendera ku kuri cyangwa ntiyatekereza kuba umugore afite abana babo, iyo igahita itekereza mbese ku muhungu wabo gusa, ntitekereze bari abana. Kandi erega bari abana ntabwo bazoregwa n'undi mugore, bazagomba kuregwa na nyina, kandi uko rero bari kuregwa na nyina bazagira indi mico itari myiza. Ego nyine papa Shema agiye yashatse undi mugore kugira ngo babyare n'abandi, ariko bari yarababuze kandi ari abiwe. Ni ukuvuga bariya rero iki kizakurikira uzaza usanga nibakura, kubera abana benshi baba bakurize muri buriya buryo, usanga bari kumva uruhande rumwe. Uruhande bazaba barimo rero urundi ruzaba rufite ishano, ruzaba rufite ibibazo. Niyo mpamvu rero abantu mu gihe mwashwanye ufite abana, ugomba kwirengagiza ibyo mwapfuye byose, ukarengera abana bawe, ukababamo nk'umubyeyi, ntibakakubure k'umubyeyi. Rero ni ukuvuga ngo amakuru ni nk'ayo ngayo. Uyu mudamu yaje gusezera nk'uko mu kiganiro atazongera gukora, avuga kuri ibyo ati wenda ku bindi nzovuga, atari ku bijyanye n'ibyo ngiye kwituriza niho umutuzo, ati ntuzi nshaka undi mugabo umeze neza. Ubwo rero abasore muri hano muri kumva, niba mufatiraho kuko n'ubundi umugore wiwe yamuretse, umugabo we yamuretse, niba mufatiraho, niba bigenda gute sinzi, amahitamo ni ayanyu. Ubwo buri muntu, ngira ngo hano hariho na namba yanjye, ushaka kwandika kuri WhatsApp duha igitekerezo, nabyo ni bizima. Ariko rero amakuru yarari nk'ayo ngayo, ni ukuvuga ngo mama Shema yafashe umwanzuro wo kuvuga ngo nawe ashake undi mugabo. Muribuka nk'uko ubushize yaratubwiye ati naramuka agize icyo akora, ati nanjye nzakora ikindi, naramuka akoze ikimbabaza nanjye nzakora ikimubabaza. Urumva rero papa Shema nawe nagira gutya kumva ngo mama Shema nawe yakoze ubukwe wenda, cyangwa nawe usibye ko yavuze ngo ntiyabomboka mama Shema, ese papa Shema buriya niyumva ko mama Shema nawe yakoze ubukwe, wenda buriya nawe bizamubabaza. Mbibutse ko papa Shema ntabwo turaganira, ariko amafoto yabo, uwo mukobwa niwe yabomboye, kandi amafoto yagiye akwirakwira cyane mu bantu benshi, ndi kubona bapostinga ngo urugo ruhire. Ni ukuvuga rero uwo mukobwa niwe yashatse kuri uyu munsi, niwe uri kwitwa umugore wiwe. Turamufatisha, yahise abura ku murongo guhera ejo bundi kugeza uyu munsi, tari ku murongo kabisa, twamubuze. Ubwo wenda ikiganiro kizakurikiraho, wenda ndakeka yuko ari nkawe cyaturukaho, wenda agiye kutubwira neza ko yabomboye nyine, nawe bitwemeza ko. Ariko nyine amakuru arahari afatika, n'uwo mukobwa ndamuzi, ni uwa hano iwacu muri Uganda, yamubomboye kabisa. Abantu bose nyine
barabizi hano Kampala, ndizera ko abantu benshi bazi uyu mukobwa nabo babizi, bari no gupositinga iyo foto cyane hano Kampala. Ubwo rero ndizera yuko amakuru nyabagejejeho kandi nyabahereye igihe ayo uriya mudamu yashakaga kutubwira yose ni kayo ngayo. Ubwo rero reka ngusabe kutibagirwa wenda gukora subscribe, niba utarayikora wayikora, ugakanda ako ka like, ugakanda ugashyiraho na comment, kandi igitekerezo cyiza ni inyamibwa. Nibutsa n'abandi nabo bashaka kuba bafite inkuru zibariho nabo bitugezaho nta ribi, ariko hari n'izindi nkuru mfite tayari z'abantu n'ubundi bandi nabo bagiye bambwira inkuru zabo, nazo ndaza kuzibagezaho wenda ejo ndaza kubagezaho izo nkuru nituba tutarafatisha Papa Shema. Nari nabanje kureka ati wenda izi nkuru tubanze tuzireke, ariko mwabantu ibibazo biri mu ngo ni byinshi. Twebwe abanyamakuru iyo utangiye gukora ikintu nk'iki ngiki ubona abandi noneho bo bafite ibirenze bino, hari abandi noneho baba bafite ibintu birenze bino, ndaza kubikoraho ejo mbibabwire nabyo, ariko bo bandi bo bafite ibintu birenze iby'aba ngaba kabisa. Rero reka nshimire abantu bose badukurikiranye kuri Ruta TV 1, umunyamakuru rutazunguzwa. Murakoze cyane.